ubundi kuregera ko uyu mugabo yansenyeye urugo niwe ndega ndega mutima na Gabriel kunsenyeye urugo n'umurega no kushyira hitira bwoba ashaka kongerera nabi umugwe mutandukanye oya ntabwo twatandukanye ni byinshi kuburyo ubuzima bwanjye ubu ngubu navuga ngo buri mukaga ngenda nitwararitse ise mwibaza ntaba ntegeye aha aho nicaye nkabanza nkarangaguzwa nkarebe se nta muntu wahankurikiye cyane ko icyo cyakwiho cyambere cyo cyari kimyanya habuze gato gusa Uyu mugabo twahaye amazina ya Hakizuwera Jean Claude kubwo impamvu z'umutekano we ndetse n'amajwi tukayahindura avuga ko ahangayikijwe cyane n'ikibazo cy'umutekano we nyuma yo kwegura k'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo Mutuyimana Gabriel avuga ko ngo yamutereteraga umugore ndetse ngo akanamusambanya iki kibazo yakigeza ku buyobozi bw'akarere ka Nyarugenge ngo bigakurikirwa n'uko uyu munyamabanga nshingwabikorwa ahise asezera mu nshingano ze z'akazi tariki 20 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka w'2020 ikibazo nicyo ngicyo cy'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo yitwa Mutuyimana Gabriel zina mwarimu muzi yego icyo kibazo cyanjye rero uko giteye nuko yitsabanizaga umugore yibwira ko ntazabimenya ariko naje gushakisha ibimenyetso ndabimenya mbigeza ku nzira akimara kumenya ko nabimenye nibwo yatangiye kugambanira yifashishije umugore wanjye urumva ko yari yamwiburiye ariko ntibyije gukunda kuko inzego z'umutekano zahise ziba hafi ziramfasha ibyabo ubwo rero nyuma yaho nibwo twaje kumva ko umunyamabanga nshingwabikorwa wa Nyamirambo yasezeye ku mpamvu ze icyo nibajije ese hari aho byaba bihuye n'iki kibazo cyanjye nuko nsenyera urugo cyangwa indahara ni mukoze yabafite ubwo rero nkaba numva abayobozi nk'abana bo kwamaganwa ndetse bigaha n'isomo buri wese waba ukeneye gukora ibintu nk'ibi kuko bifite ingaruka nyinshi umuyobozi baba baramuhaye kuyobora abaturage kugira ngo akemurire ibibazo iyo agahabwa n'abandi bakozi azakoresha kugira ngo bamufashe gukemura ibyo bibazo akazi ke arakishe kuko urumva ujya mu buraya ajya gutereta umugore utari uwe ibyo byose bimutwa mu mwanya aba yabitekerejeho igihe kirekire uwo mwanya akoresha muri ubwo bushukanyi burya hari akazi kenshi kakapfungiye niko mbyumva hanyuma uwo mukozi nawe uhawe inshingano ayobora urumva mu gihe yamugennye muri ibyo bikorwa by'ubusambanyi ni ukuvuga ngo aba yamutesheje akazi si byo gusa ubwo abaturage bagombaga guhabwa serivisi ni kwa kundi uzasanga abantu batonze imirongo itarangira bagiye gushaka serivisi niyo yonyine nyuma y'uko abaturage bashinzwe bagomba guhabwa serivisi n'abo bakozi bafite imyitwarire hari ingo zisimbuka ku mpande zombi ibyo byose umunyamabanga nshingwabikorwa afite umuryango afite umugore afite abana afite abanyabukwe afite ababyeyi iyo akoze icyaha nk'icyo imiryango yose irahungabana uwo mugore usambanyijwe nawe afite umugabo afite abana afite abanyabukwe afite uramukazi afite uramubi abo bose bibagiraho ingaruka cyane cyane ku mugabo we iyo byamenyekanye kuko uwo mugabo umusambanya aba ashobora kumwifashisha kuko mwagiye mubyumva hirya no hino akaba yahitana umugabo we cyangwa se bitaba nk'ibyo murazi abantu tujya kumva ngo banazwe mu mugende banazwe mu zabibori njya mubyumva ugasanga hari impfu zidasobanutse abantu baguye mu nzira baguye mu bihuru ntekereza ko bishobora kuba bituruka ku izo mpamvu ubwo rero abayobozi nk'aba ni abayobozi mu by'ukuri navuga ko atari abayobozi bakwiriye guhabwa inshingano duhabwa n'abayobozi badakwiye guhabwa inshingano zo kugeza ku baturage gahunda za nyakubahwa perezida wa repubulika aba yaragereye abanyarwanda aba ngaba bakagombye kuba batazihabwa zigahabwa abandi bazishoboye kandi batazikoresha batakoresha izo nshingano ku bubasha bahawe mu gusaba inyungu z'abandi cyangwa se mu kongesha abaturage ubuyobozi kuko umuturage utabona serivisi urumva ntabwo gikora ubuyobozi bitewe n'uwo muntu umwe ikibazo rero ni uko giteye ntabwo nzi niba yariwe kuri iki kibazo kubera impamvu y'iki kibazo hari ibimenyetso sinsiga wagendeyeho uvuga ko umunyamabanga nshingwabikorwa yaba agusambanyiriza umugore wabimenye ute kugira ngo umenye ko uri mu gitifu yaba aryamana n'umugore wawe nakoze ibimenyetso byose byaregeranyijwe bishyikirizwa akarere ka Nyarugenge kandi bishyikirizwa inzego z'ubugenzacyaha kandi barabibonye ubwo rero muri aka kanya mu itangazamakuru ndumva atari umwanya wo kuvuga ngo ntangaze ibyo bimenyetso ngo ni ibiki wenda namwe hari ibyo muzibonera ayo majwi rwose ubwo muyafite nabwo ariyo n'ikimenyetso ariko si cyo kimenyetso gusa hari ibindi bimenyetso bizwi n'inzego z'ubugenzacyaha kandi bikufasha gukurikirana icyo kibazo kugira ngo uyu munyamabanga nshingwabikorwa abe yahanwa atari byo kuvuga ngo yareguye gusa kuko ashobora kuba yareguye wenda kubera isoni yagize ariko isoni ntabwo igihano ibyo ni byo wenda yikoreye yihitiyemo ati wenda ubwo namenyekanye reka nibwe cyangwa wenda akaba afite n'andi makosa agenda ntaze ataye ngayo cyane ko mu kinyamakuru cyatangaje iyi nkuru mba ari ibinyamakuru bibiri byatangaje iyi nkuru ibinyamakuru byandika ntabwo ni kamaze nabyo wenda n'umwe mwaza kubireba yego ntabwo hagaragaye imico impamvu yibye uvuze ko gusa yibye ku mpamvu ze ubwo rero njyaje mu kwibaza ese yibye kuri iyi mpamvu kuko ibyo birimo ese ibi bintu ntibaza bihuriye ariko nigerageje kubaza amakuru sinayabona ariko ubu nahise ntekereza ko bishoboka kuba cyaba ari iki kibazo cyangwa se akaba ari andi makosa iki kintu kikaba kitazwi ariko si ngombwa ko akiri bituma kigura niyo kimukirana ni uko umuntu ukora nk'ibi yaba akiri mu kazi yaba akikarimo ni kuyakurikiranwa n'ubutabera ubu urimo kugira iki ubu ndi kugira ko uyu mugabo yansenyeye urugo
niwe ndega ndega mutimana gaburi kusengera rugo nkamurega nkushira hitera guba ashaka kongera nabi umwe matakana bana nkuko tankana kumpamvu z'umutekano wabana kumpamvu z'umutekano w'umuryango ni bitubanira hano kuri televiziyo ntabwo ndema ngomba kubimenya abana ntabwo ngomba kumenya umuryango ngomba kubimenya kubana ni umuntu wo kwikorarika aba ari ubushaka umutekano wabana kandi nawe ntabwo umwanga cyane cyane kweshutwe kuri bugaragara ntabwo yari kubwira umwana gaburiri ahubwo gaburiri yari umuyobozi w'umugore wanjye bigaragara rero ko yaba yarashutswe nabo nk'uko yanabisobanuye nsana imbabazi iki kibazo cy'ikimenya ugishyikirije cyangwa kimenyesheje ubuyobozi bw'akarere kandi yongeye atubwiye ko ibimenyetso bikusanyijwe kubibaha babikoze hirya kugeza ubu ntabwo barampa feedback ntabwo barambwira bati igisubizo tuguhaye ni iki ngiki ibyo ni nk'ibyo uvuga ngo yeguye akongera umva atariguye kubera iyi mpamvu iki kibazo kuko iki kibazo ntekereza ko atari ikibazo cyo kuvuga ngo umuntu niyeguye ahubwo ni ikibazo kivuga ngo umuntu nakurikiranwe atarakora ibyo byaha cyane cyane nk'ibyo kongera nabi hari gahunda ihari yo kumira ibyaha bitarabwa numva rero kwibukwe ushobora kwegura wenda kuko atatanze raporo nziza wenda azi akazi ko hari ibyo yashinzwe ntabikore neza ariko ibyanjye ninumva igisubizo cyabyo atari kwegura yakabaye ari kukinwa numva rero ibintu kuzindi mpamvu ziteyezi ntabwo ari izigize ubu rero akarere ka Nyarugenge nakugejeje ikibazo cyanjye bambwira ko bagiye kugikurikirana kandi bakandira umutekano ntabwo nari nabona uburyo igisubizo cyanditse ariko igisubizo kijyanye no kurinda umutekano cyo nakibonye ku buryo nagenda ingwa kuba nagerwa nabi ikibazo kandi nagishyushije RIB sitasiyo Jabana muri Gasabo nabo bambwira ko iki kibazo bari kugikurikirana gusa rero ndabashimira akarere ka Nyarugenge ndetse na RIB ya Gasabo sitasiyo Jabana ko bandikiye umutekano cyane cyane icyo cyagaragaye ko bagiye kugirira nabi ariko icyo cyari cyagaragaye uyu munsi nubwo ntashaka kugira ngo mvuge ngo ntahanga kubera ko ni ibintu biba biri gukora iperereza biri mu nzego z'ubugenzacyaha ntabwo ntekereza kuri icyo gusa icyo nabashije kumenya ibyo ntaramenya nkeka cyangwa ntashobora gukeka ni byinshi ku buryo ubuzima bwanjye ubu ngubu navuga ngo buri mu kaga ngenda nitwararitse ije nibaza ntabantu igihe aha aho nicaye nkabanza nkarangaguzo nkarebe se nta muntu wahankukiye cyane ko icyo cyakuntu cyambere cyo cyari kimbyanye habuze gato gusa ndashimiye murakoze bamwe dufite impungenge z'umutekano wanjye ariko none kuduha ubuhamya bw'ibyari bikubayeho uvuga uti bari banyishe imana ikinga akaboko nubwo biri mu iperereza yego ariko unatubwira uti ibimenyetso by'uko bari banyishe bimeze gutya ntumva ntacyo byaba bitwaye kuko hano ni akamaro k'itangazamakuru iyo ikintu kimenyekanye agakorwa ubuvugizi busanzwe icyo cyamenyekanye bacumba muri Kinyarwanda ngo bigerage niba gikisha isuka mama koze ntekereza ko inzego za RIB nk'uko izina rya RIB rivuga investigation iyo ikintu cyaha cyangwa se amakuru agikorwa iperereza ntekereza ko kuyavuga atari byiza cyane ko hari abo abareba babyumva bagatangira nabo kubihindura batangira bakabihindura byiza kandi bibi ubwo rero ndumva ahangaha naba nifashe tugategereza ko RIB yaba yasohora ikiribu cyanjye ikaba yanakigeza mu bushinjacyaha ariko wenda dosiye yageze ku mugaragaro wumva uyu wari Gitifu wa Nyamirambo yafatirwa ibihe bihano ese ubwo dusanze akakubwira ati ibi byabayeho nagushukiye umugore ariko none humbabarira imbabazi zo wazimu nta muntu wanga gutanga imbabazi ariko none ntabwo yandebye ariko numva ntanifuza ko nandeba kuko ntabwo nakwizera niba koko izo mbabazi asaba ari zo asaba cyangwa niba atagira ngo amurikane arebe aho mbaho nirwo aho nyura urumva ntabwo nabyizera ariko imbabazi zo ndi umuntu ushobora kumva umuntu amubabarira ariko ntazo yansabye kugeza uyu munsi ntabwo wenda n'inzi niba yarambuze ariko ntiyakagombye kuba mbura urumva amenyo n'umubiri wanjye kirekire yakagombye kuba yaravuze ati uyu muryango nahemukiye reka zimpaguke n'umuryango wanjye ndetse tujye kusaba imbabazi ariko ibyo bintu ntabyabaye ubwo rero imbabazi niteguye kuzitanga mu gihe nabanze nsabwe ariko nanone atari uhamagaye ngo muzemuze imbabazi uko impamagara ni ubutabera ngo ube ugahana uyu muntu hakurikije uko amategeko ateganya ikindi nanjye nicaye nzi ngo umuntu yarahanwe ntabwo kidibyinjira ndetse nta nubwo gifite imigambi yo kumvira nabi kuko ubungubu nshobora kwikanga n'ubusa gateye ngatemba mu gihe nzi ko uyu muyobozi atigeze akurikiranwa hari amakuru twari dufite ko nk'akarere ka Nyarugenge kabahuje ngo kugira ngo habeho icyo nakwita ubwiyunge ibi byabayeho koko cyangwa ni rumazi izo navuga ko ari rumazi ariko icyabayeho cy'akarere ka Nyarugenge kakoze ahubwo kampuje n'umugore wanjye kandi numva n'uburyo umugore wanjye yashutswe ubu ngubu kugeza iki gihe akaba akiri mu kazi mu gihe byagaragara ko n'uburyo bebe ntabize ko uyu mugore wanjye ndabizi ko yambwiraga ati ntacyo cyaha kimenyekanye ati bagiye kumwirukana akarere ka Nyarugenge kakoze rero ni ukuduhumuriza nk'umuryango bakangira inama y'uko ngomba kwitwara kugira ngo abana batagira ikibazo cyangwa se n'umuryango ukabahungabana wibaza ko umuryango wabo ari ababyeyi bacu batuva ko abana bahungabanye basenye bakumva ko buzukuru bari mu muhanda ubu abana bari mu rugo umugore atekanye mu rugo nanjye natekanye mu rugo usibye ubwoba mba mfite guhiga buyeri ko yakomeza kuba yakwifashisha uwo ari wese mu kongerera nabi wamaze kwandikira inzego wishinganisha ibi narabikoze narabikoze kandi bambwiye ko bagiye kwishuka ashoboye umutekano wanjye bakabungabunga nk'uko n'uwo abandi banyarwanda bose ubungabunzwe ariko ubwo icyo nagaragaje muri ibaruwa yo kwishinganisha ni igice cyagaragaye kuri kuritiro
ariko ibindi bya byakukiyeho ntabwo ngize imbaraga zo kubi zo kubona bimenya ubu hari minisitiri ashobora kuba zindiho nange ntazi ngihe uyu muyobozi yaba atakwicanwa ndetse ngo abe yanfatwa kuko buryo iyo umuntu yidirimbye ari hanze akora ibintu byinshi akaba yabangamira n'ubutabera ibimenyetso mpamvu kumbaza ngo mvuge ni umuntu ufite ubushobozi bwo kuba yagenda akabangamira ibyo byose kuko ni umuntu wabaye n'umuyobozi nasomye ufiriye nsanga kuba yakoze no mu burengerazuba akava iyo washimwe kurya abayobozi bamwe na bamwe bashobora guhishira amakosa yabo bakagaragaza uduke bakora abakuriye buriya bashobora kubibeshya rimwe n'imwe kajya bazamura mu ntera bityo ugasanga ari umuntu waba aziranye n'abantu benshi ashobora gukoresha agira ngo abe yanyikiza cyangwa ngo ngire nabi misi muri make acecekeshe yewe n'uko nakunze gukurikirana mu butabera bihagarare ubwo rero ni bwo rwanda mfite kandi ntekereza ko inzego z'umutekano zafashije mu gihe naka nandikaga iyo baba kwishimisha namaze kumenya kubona ikimenyetso kimwe cy'uko ari gushyira itera ubwoba n'ibindi byose mu gihe byamenyekanye barikumira ndetse ko nawe wenda bizatinda bakaba bamukurikirana nanjye wumva nizeye inzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ubuyobozi bw'igihugu cyacu gusa dusoza ntabwo biba byoroshye gusambanyirizwa noneho umugore ukabimenya uri umugabo ikintu gikomeye cyane ukoresheje iri banga kugira ngo udasenya nko kubyakira n'amakimbirane haba agatotsi gato cyane usanga mu rugo byacitse byayobye nanjye nubatse ariko none haje mukize musanga ukavuga ngo n'umuntu urimo kubana nk'umugore n'umugabo nanone ubu uko wamufataga mbere ntacyagabanyutse ibanga wakoresheje kugira ngo ubyonye niri ibyo uvuga ntabwo ari ikintu cyoshye ni ibintu byamvunye kubyakira uburyo nabaye muhamutse nataye umutwe ariko none ntabwo ndi umwana wo guta umutwe ngo birangire gucunika ukubita hasi ndabirane umutima wanjye nayikomeje ariko nanone niyambaza n'inzego z'ubuyobozi cyane cyane ndashimira akarere ka Nyarugenge kambaye hafi mu kumpumiza no kumugira inama y'uko umuntu yakwitwara aramutse ahuye n'ibibazo kandi inama nagiriwe n'ubuyobozi cyane cyane umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge yarampamagaye arampumiriza arambwira ati ngiye kukugira inama nk'umuyobozi kugira inama nk'umugabo mugenzi wawe inama zose rero yangiriye ni inama zafashije ubu ngubu ukaba unkomeye kuko ntubibona urabona uko nkomeye ndakomeye rwose gusa namaze icyumweru cyose nanjye ntakora akazi nari nshinzwe kuko nanjye nkora mfite inshingano zo kuyobora abantu batari bake abantu barenga icumi icyo gihe rero byari byaranshanze akazi sinagakoranaga neza ariko icyumweru cyari gihagije nubwo nabonye impande nyinshi zibaza impamvu nari gukora akazi neza ariko muri rwa rwego rwo kwanga kwitesha agaciro ni kwishyira hanze ntabwo mvuga kubibwira uwo mbonye nabibwiraga umuntu ntekereza ko umuntu wamfasha ubwo rero mubangiriye inama ndashimira cyane rwose umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge inama yangiriye koko z'umuyobozi inama z'umubyeyi inama koko z'umugabo wubatse zaramfashije ubu abana banjye bameze neza nta kibazo ubu barimo kwiga bunura nyine bisanzwe mu gihe uwo munsi umugore wanjye akimara kumenya ko nabimenye yavuye mu rugo aturumbuka yiruka ariko umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge yamfashije kumugarura kuko yari yanze kugaruka we yumvaga ahari byarangiye ko ntari bumubabarire nubwo atagita ati intambwe ngo bari gusaba imbabazi kambere kubera izo nama nagiriwe ngiye muhamagara nti ngo nsaba imbabazi n'imbabazi aratinyuka aruhuka araza nsaba imbabazi nubwo wenda hari ibyo ndashobora kubazwa mu rugo akazi cyangwa akabibazwa mu nzego z'ubutabera ariko nta kibazo tubanye neza ariko nanirinda ko hari icyambaho wenda bamwifashishije ariko ntekereza ko ugenda agarura umutima cyane cyane ko wenda bamushukaga batagikorana kugeza uno munsi wenda icyo bakora ni ukuvugana kuri telefone wenda no guhurira mu mayira bagenda ariko ntibakorana ariko nabyo ntekereza ko zasaba ari inzego z'ubuyobozi n'inzego z'umutekano izi kontakiti bashobora kugirana zikaba zahagarara kuko umugore wanjye turi mu nzu turi mu cyumba turi gusangira ashobora kuba afite ubwoba bw'ibyabaye we mu rugo akambwira ko nta kibazo batazasubirana ariko bahurira ntabwo nahamenya iki kivuze nicyo kwirukanwa mu kazi cyangwa se gusezera mu kazi ni kimwe ariko ntabwo bivuze ko umugani bashobora kuba batazongera ngo bahure azabigenza utazabigenza mu buryo ukoze hasi nyutsi buye icyo nicyo kintu impungenge icyo kintu impungenge cyane kubera ko sinzi kuvuga ngewe ibintu mfite igihamya hari amakuru make make bagiye nashakisha nkabona ko cyangwa nkumva ko ushobora kuba banavuganye ariko nkumva nanone abantu bafata mu byaha nk'ibi wenda batajya babisubira keka ntekereza ko ari abantu ariko niba abantu bisubira birasaba kugira ngo nihakore ubushakashatsi turebe ariko hari ibyo nayo makuru ngiye mwumva ko ngo bashobora kuba bavugana bakanahura nanjye ubwo gakurusha uko ushoboye ngo ndebe ko nakwirinda nirinde umutekano ariko nyine nk'uko bivuze ibyo bintu kuri kontorora biragoye ubwo nabimenya sinamenya ngo bahurira he sinamenya ngo bavuganira he yewe ubwo bashobora guhura bakomeza n'izi ngeso niba umugabo wenda akazi yakoraga wenda yarahise abona akandi urugero ushobora kuba wenda agasezeye buriya agiye n'umukanya ntiwamenya yaragiye no kwikorera cyangwa yaragiye mu kandi kazi ubu akaba ameze neza akaba yahamagara umugore wanjye ati nkurebe urumva iyo turebye mu bintu by'ubusambanyi ibintu biberamo n'ibintu bibi cyane by'umvukanyi ntabwo atanga keya nk'izo mu rugo wararenze niyo ashobora guhamagara umugore akamubwira ati njyewe nahinze pasiteri ngiye kugusabira ijuru ry'imijo udapfuye kubera ntiby'imyirire wenda z'umuntu wamajije kwinjirirwa akaba yabyumva cyo ubu se abantu bajya bajya mu byumba by'abasengesho bakamara n'amezi n'amezi basambanya ntibyo mbumva
kuvuga ngo abagabo basambanye fite mayi menshi bwo gukoresha yumvisha umuntu ko yageze mu bitangaza atabona imurugo ibyo ni ibintu ntimubyinge ngira ngo rwose kidegende yahanze hangaha nibyo byose yakoze ntimubyinge nabo ibintu nakontora nabo ibintu nashobora cyakora icyo ndiba ni gufata urugo rwanjye ntarushye mu tekano nyine nk'umugabo ntibyicubura ariko ntabwo nzagira abashukanye bagira abashukanye bagira hano tugira abashukanye ngo hari abantu bise ngo akomeje byumva ko maradi nje byumva ko maradi nje n'umuntu ari makuru y'ibintu mu gihe ugasanga umuntu umutika mutwe yise pate yise popote yise ngo sinzi mu gihe bagiye biko ugasanga yafashe abagore kubasambura kandi icyo gihe iyo ibyo bitamenyekana abo bagore ari abagabo babo ari imiryango basenya ibyo ntibimenyekana ubu rero n'uyu muyobozi ni na nawe mu bantu b'urugo kuko kugira ngo ufate umugore wanjye twari umaze igihe gito ageze mu kazi k'umurenge wa Nyamirambo kuko yari ingwa yarahamaze yatangiye akazi mu kwezi kwa 12 umwaka ushize urumva ko kugeza uyu munsi ubu n'amezi atanu ashize covid iri gutangira iki cyorezo kubona iki cyorezo muri gahunda yaguma mu rugo yamaze amezi atatu kugira ngo rero babe barahuriye muri izi gahunda birashoboka ko uyu mugabo yaba afite amayeri ahambaye njye ntashobora kumenya n'ubu ngubu rero kuba kihanze ibiri kuvuga ngo usezeye mu kazi njye ndumva bitanga umutekano ko yaretse kunsenyera urugo ko yaretse kumpungabanya ngiye nkaba numva rero mu gihe cyose yakiririmbye afite ubwoba afite ubwoba ntabwo nayoresha kuko turabona ko bishoboye ndimo turamenya iki cyane so nk'abantu bakundana nk'abantu baryamana hari igihe byibura uyu mugiti ifu yabarigeze abasura nko mu rugo nk'inshuti y'umuryango akaza nko muyiro ntabwo byigeze bibi kuko nemeje kubibabwira bari hari hashize igihe gito bamenyanye kandi nashakishije ngo menye niba mbere y'uko uyu mudamu wanjye ajya kwa murenge wa Nyamirambo wenda ko yaba yaraziranye na Gabriel asanze batari baziranye ubwo rero ugeze dusura mu rugo ntabwo tuziranye n'amazina ye kugira ngo niyamenye ngiye gutanga ikirego nayo yabarijije ntabwo nari nyazi ubwo rero nicyo kinantera n'ubwo kurushaho ko uyu muntu ashobora kuba afite amayeri ahambaye yatuma mu mezi atatu gusa bari bamaranye mbere y'uko gahunda yaguma mu rugo mu kwirinda icyorezo cya covid 19 atangira kuba yari yaramajije kwigarurira umugore bamaranye amezi atatu kugera kuri uru rwego so tugushimira akanya kenshi uduhaye ni ubuhe butumwa wagenera yaba ari abagabo bubatse cyangwa se n'abagore bubatse n'abakozi n'abakoresha bashobora kubuka ngo gusambanya abagore b'abagabo babo bakoresha ubutumwa wabagenera mu rugo murakoze cyane ubutumwa naha abagabo bagenzi banjye abadamu bubatse abayobozi ni abantu baba barahawe inshingano zikomeye cyane cyane izo kugeza ku Nyarwanda gahunda nyakubahwa perezida wa repubulika yabateguriye iki gihe baba bamuhagarariye iyo bagiye muri gahunda nk'izi z'ubusambanyi bagata umwanya umusambanyi ni ukuvuga ngo za gahunda bagomba kugeza ku baturage ntabwo zibagezeho uko bimeze hanyuma ingaruka zo kubizamo ni bwo turi twumva abaturage biri guhamagara ku maradiyo bati serivisi twagomba guhabwa ntitwo zihawe ibyo twagenewe ntibyo tugezeho ubu rero urumva ko bifite ingaruka zikomeye uwo muhagarariye perezida wa repubulika mu nshingano yahawe kugira ngo zigeze ku baturage ageze ku baturage gahunda perezida wa repubulika yageneye abaturage ntazibagezeho rwose ndakangurira abayobozi kwitwararika bakirinda gushuka abo bashinzwe kuyobora noneho rero biba akarusho bikaba bibi cyane iyo uyu muyobozi agiye mu busambanyi akajya gusambanya ukoresha aba bibi cyane kuko ubwo umwe ukoresha nawe aba amubujije gukora akazi ikindi ubwo nta n'ubwo akimuyobora ntabwo umuntu aba aza gukora ikosa ngo umukebure ni ukuvuga ngo amakosa aza gukora mu kazi ntuzayabona nawe kandi uzakomeza ukore andi kuko ntawe ufite ukugira inama ugiye n'abayoborwa bashobora kugira inama shebuja ariko ntabwo usambanya ashobora kukugira inama ushobora no gukebura umukozi ukoresha usambanye ntabwo ushobora kugura urabagira inama abayobozi kureka izi ngingo usibye n'ibi ngibi bigaragazwa n'uyu mugabo uvuga ko afite impungenge z'umutekano we aha anashimangira ko hari ibimenyetso yashyikirije inzego zitandukanye harimo akarere ka Nyarugenge anashimira ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha ngo bwatangiye gukurikirana iby'iki kibazo ni ibintu byamvunye kubyakira uburyo nabaye nk'uhahamutse nataye umutwe ariko nanone ntabwo ndi umwana wo gutuma utwe ngo birangire gutyo nikubite hasi ndandabirane umutima wanjye narikomeje ariko nanone niyambaza n'inzego z'ubuyobozi cyane cyane ndashimira akarere ka Nyarugenge kambaye hafi mu kumpumuriza no kumugira inama y'uko umuntu yakwitwara aramutse ahuye n'ibi bibazo kandi inama nagiriwe n'ubuyobozi cyane cyane umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge yarampamagaye arampumuriza arambwira ati ngiye kukugira inama nk'umuyobozi nkugira inama nk'umugabo mugenzi wawe inama zose rero yangiriye ni inama zamfashije ubu ngubu ukabona nkomeye ariko ntubibona urabona ko nkomeye ndakomeye rwose gusa namaze icyumweru cyose nanjye ntakora akazi nari nshinzwe kuko nanjye aho nkora mfite inshingano zo kuyobora abantu batari bake abantu barenga icumi icyo gihe rero byari byaranshanze akazi sinagakoranaga neza ariko icyumweru cyari gihagije nubwo nabonye demande nyinshi zimbaza impamvu nari gukora akazi neza
ariko muri rwa rwego rwo kwanga kwitesha gaciro no kwishyira hanze ntago napfaka kubibwira uwo mbonye nabibwiraga umuntu ntekereza ko ari umuntu wamfasha mu buryo bukomeye cyane twanabonye amajwi aho uyu munyamabanga cingo bikorwa yari arimo guteretana n'uyu mugore w'uyu mugabo twahinduriye amazina turakomeye irakomeye cyane n'ukuri wambabariye ku wa mbere kuko ko aribwo nka nanjye naba mfite umutekano reba ku wa mbere ikigoroba tuzakora iki ncumbwira apremidi mba ku wa mbere ntuzi mujya ku karere mu gitondo nanjye nzabyuka nkorera abantu kuko mba mfite benshi apremidi ushobora kutazajya ku karere mu gitondo karame utagukunda ni ukuri hangana reba nawe iminsi ishize Serihangane nzagushimisha pe bashize ndashize nzagushimisha tuzisanzurana nzagushimisha cyane aha shedi karame seri wanjye nkunda ndangoye shuti yangoye wumve ko bingoye cyane ndabyumva nanjye kwa mbere nzakoresha uko nshoboye nguha amasaha nkane nguhobere nkuryame mu gituza nkunda sibyo amasaha angahe hane shere wambabariye ko ngukunda ayiwe ndasinda nagukumbuye wakigomwe koko nagukumbuye we wakigomwe kubera njyewe nabikora ariko nahita nica gahunda hano mu rugo kandi umugabo yandeba nawe ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana na Mutuyimana Gabriel kuri telefone ngendanwa inshuro zose twayamagaye twasanze itari ku murongo tuhamagaye umuyobozi nshingwa bikorwa w'akarere ka Nyarugenge kugira ngo atubwire nimba baramaze kumenya nimba uyu mugabo koko yarasambanyaga uyu mukozi yakoreshaga mu biro by'umurenge wa Nyamirambo nk'uko bivugwa n'umugabo we uyu muyobozi nshingwa bikorwa w'akarere ka Nyarugenge mu butumwa bugufi yadusubije ko ari mu nama turacyagerageza kuvugana n'inzego zirebwa n'iki kibazo ngo tumenye nimba koko nimba n'urwego rw'ubugenzacyaha aribwo bwaramaze gushyikirizwa iki kirego ubwo baragira icyo badutangariza ndetse n'uyu mugabo ushyirwa mu majwi akagira icyo avuga ku bijyanye n'amakuru ye arimo kuvugwa tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.